Ikigo cy'igihugu gishinzwe kwihutisha iterambere RDB cyagaragarije abahagarariye imitwe ya politiki igize ihuriro nyunguranabitekerezo ry'imitwe ya politiki yemewe mu Rwanda ko u Rwanda rufite intego yo gukuba kabiri ibiva mu bukerarugendo bikava kuri miliyoni 400 z'amadolari ya Amerika bikagera kuri miliyoni 800. Aba nibo politicians bahagarariye abanyarwanda batandukanye muri parliament ndetse muri political parties bafite. Ni byiza ko tubasangiza ibyo dukora kuko twese dusangiye iterambere y'igihugu, twese dushaka ko igihugu cyacu gitera imbere. Niyo mpamvu bahurira ngati political parties kugira ngo babiganire, batange ibitekerezo. Ni ibitekerezo ziturutse muri political parties zitandukanye, natwe tuzakire tuzitware. So niyo mpamvu twagiye ibyo dukora aho tumaze kugera mu bukerarugendo n'ishoramari tuberekana n'inzitizi zigihari. Bamwe mu bitabiriye inteko rusange y'ihuriro nyunguranabitekerezo ry'imitwe ya politiki yemewe mu Rwanda bashima politiki y'u Rwanda igamije guteza imbere ishoramari n'ubukerarugendo. Ni byiza nk'abanyapolitiki kuba yayitugejejeho kuko yari umukuru w'umutwe wa politiki ufite abayoboke benshi bari inyuma yawe n'abanyarwanda, kugira tuyumve tubigire yacu natugire uko twayigeza mu zindi nzego mu baturage bacu. Turanyuzwe umuyobozi wa RDB yabisobanuye neza kandi yatweretse ingamba zihari n'ibyakozwe. Twishimye cyane kuko ubukerarugendo biri mu bintu bikurura byinjiza amafaranga ku gihugu kandi menshi mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Hari ingamba nziza kandi hari ibyakozwe byinshi twashimye. Urwego rw'igihugu rushinzwe iterambere RDB rwavuze ko nk'umusaruro wo koroshya ishoramari mu mwaka ushize wa 2019 rwanditse ibigo by'ishoramari rifite agaciro ka miliyari 2.4 z'amadolari y'Amerika bivuye kuri miliyari 2.1 z'amadolari byanditswe mu mwaka wa 2018. Bivuze ko ishoramari ryanditswe ryazamutse ku gipimo cya 22.6%.